uramutse ubonye umuntu wambaye costume nziza ihenze ariko atakarabye, ntabwo watinda kubona ko ibyo bintu bitajyanye kandi bidakwiye. Ibi birasa neza neza no kubona imodoka nziza kandi ihenze ariko yashyizweho za filme z'udusashe twirabura, zazindi polisi zagukuzaho ku muhanda. Nyamara nzi abantu hano mu Rwanda ushyira imodoka yawe bakaguha filme za original zitari ziriya z'udusashe bomeka ku kirahuri cy'imodoka zikagishongeraho zikacyangiza kandi zigahindura umwimerere wacyo. Oya, ni filme za original zidakoze mu dusashe, uyishyira ku kirahuri cyangwa se ukayikuraho mu masegonda make cyane ukayisubizaho bishatse. Ushobora kuyikuraho ukayisukura ukayisubizaho. Ntabwo zikora ku kirahure kubera ko zifite rukuruzi ifata ku muzenguruko w'ikirahuri cy'imodoka. Ni filme za VIP zikorwa n'uruganda rw'Abarusiya Trokoti, ruhagarariwe muri Afrika na Trokoti Africa Limited ikorera hano mu Rwanda. Izi filme z'imodoka bakora zirinda 83% by'imirasire y'izuba yangiza uruhu rw'umuntu. Nta vumbi na rike ryakwinjira mu modoka yawe nubwo wamanura ikirahuri, zituma uri hanze y'imodoka atarebamo imbere. Ushobora kumanura ikirahuri ariko iyo filme ikagumaho, ariko cyane cyane ntabwo zihindura umwimerere w'ikirahuri cy'imodoka. Mu yandi magambo, ntabwo zinyuranije n'amategeko y'umuhanda. Izi filme zishyirwa ku modoka zakozwe kuva mu 2015 kuzamura. Hamagara 0788 88 53 68, uduhe komande tuzikuzanira huri. Isi ni ishuri, umwarimu akaba ubuzima, aho uyu mwarimu atandukanye n'abandi barimo basanzwe, no ku mwarimu w'ubuzima ari wenyine utanga ikizamini mbere yo gutanga amasomo, mu gihe abandi barimo basanzwe batanga amasomo ikizamini kikaza nyuma. Kuba utaratsinze ikizamini cya mwarimu usanzwe ntibivuze ko uzatsindwa ikizamini cya mwarimu w'ubuzima, cyane ko ikizamini cya mwarimu usanzwe ari isuzuma ry'uko ibyo yakwigishije ntabwo ari cyo gipimo cy'ubwenge. Niyo mpamvu ari abantu babaga ba mbere mu ishuri risanzwe, ariko yaza mu ishuri ry'isaha umwarimu ari ubuzima bikaba byaramucanze byaramunaniye, akaba abandi babaga ba nyuma umwe akanacikiriza amashuri, ariko mu ishuri ry'isi barabishoboye bakoresha abandi babaga ba mbere. Tekereza kwize amasomo menshi mwarimu w'ubuzima yatabarutse amugiranye n'inzu y'ibitabihiye, nibyo bakubwira ngo umusaza cyangwa se umukecuru utabarutse n'inzu y'ibitabihiye. Amwe muri ayo masomo rero nyabazanira buri munsi muri aka kanya twahariye isomo ry'umunsi. Igihe kimwe umusore yaragowe n'ubuzima bubi bw'ubupfubyi, agakora cyane ngo arebe ko yabona icyo ashyira ku isahane, ubwo buzima yabumazemo igihe kirekire ageze haraburambirwa, arangije yigira inama yo kuzajya kubaza Imana impamvu yatumye abaho ubuzima nk'ubwo, kandi amasengesho ahora yisenga ntasubizwe. Yaragiye kubaza Imana igihe izamusubiriza. Mu nzira agenda agiye guhura n'Imana, bwamwiriyeho yaka icumbi ku mugabo w'umukire wari ufite inyubako nziza cyane. Bamwakire neza mu mubazi we yerekeje, nawe arasubiza ati ngiye kubaza Imana ibijyanye n'ubuzima bwanjye, mpora nsenga, ndashaka kwivuganira nayo rwose mbona nk'ubone nyibaze igihe ubuzima bwanjye buzahindukira bwiza. Umugabo ati ngize amahirwe kuba ugiye kubaza Imana, nanjye mfite umukobwa ufite ubumuga bwo kutabona, mpora nsenga ngo abashe kubona ariko nta gisubizo mbona. Nugera imbere y'Imana uyimbarize igihe uyu mukobwa wanjye azarebera. Garaki yakomeza urugendo, ageze imbere ahura n'umugezi, kwambuka biramunanira. Akiri kugerageza ngo arebe ko yakwiyandayanda akambuka, yabonye akanyamasyo karamubwira kati ngwino unyicare ku mugongo nkwambutse. Bagezemo hagati akanyamasyo kamubaza iyo yerekeje, ati ngiye gusobanuza Imana imbwira igihe izansubiriza kubera ko maze igihe kinini nyisenga ariko ntasubizwa. Akanyamasyo kati yewe nanjye mbarize maze iminsi nsenga ngo mpinduke ingona, kuba akanyamasyo birandambi nshaka kuba ingona ariko maze igihe nasubizwa, uyimbarize igihe rwose nzasubirizwa. Bamaze kwambuka umusore yageze aho yagombaga guhurira n'Imana, Imana iramubwira iti rero mfite umwanya muto cyane mu bibazo mbaza nturenze bibiri. Umusore yahise atungurwa kubera ko yari afite ikibazo cye cy'igihe azasubirizwa yagombaga kugisobanuza Imana. Afite ikibazo cya wa mugabo w'umukire kijyanye n'igihe umukobwa we azabasha kureba, afite n'ikibazo cy'akanyamasyo kifuzaga kumenya igihe kazabera ingono. Byari ibibazo bitatu ariko Imana iti urabaza bibiri byonyine. Yakaraza ubwonko ari gushaka icyari buburizemo bibanza kumugora, ariko afunga umwuka yanga kwikunda ako mukumvi.
yanze kwikunda ahubwo ahitamo kubariza wa mukire na kakanyamasyo gusa. Ikibazo cye kijyanye n'igihe azavira mu buzima bw'ubukene bumugoye arakirengagiza. Aravuga ati reka mbariza abantu. Niba Imana insabye kubaza ibibazo bibiri gusa, reka ndeke kwikunda mbariza abantu. Yahereye ku kanyamasyo abaza Imana ati akanyamasyo twahuriye mu nzira kambwiye ko gahora gasenga gasaba guhinduka ingona, ese uzagasubiza ryari? Imana itigenda ukabwire ko muri kiriya gikono cyako harimo amabuye y'agaciro, nikabona umuntu ugikuraho kazahita gasubizwa rwose gahinduka ingona. Igikono nicyo kikabangamiye gituma kadahinduka ingona. Umusore ati hari umugabo w'umukire nawe ufite umwana ufite umugabo kutabona nawe urifuza kumenya igihe azasubirizwa. Imana ituriya mukobwa we ntashyingirwa, ku munsi w'ubukwe bwe azahita atangira kureba. Imana yahise ivaho ngaho, umusore nawe arataha. Mu nzira ataha anyura ku kanyamasyo akabwira uko Imana yasubije akanyamasyo kati ngaho mfasha unkoreho iki gikonoshwa, aya mabuye y'agaciro arimo uyijyanire, dore n'ubundi ntacyo nayamaza, ndashaka kwihindukira ingona gusa. Umusore yabikoze uko abatsindiye amabuye y'agaciro gutyo, yagombaga kumuhindurira ubuzima akamuhindura umukire. Yarakomeje agera mu rugo rwa wa mukire naho muha igisubizo Imana yamuhaye ati umukobwa we narongorwa ku munsi w'ubukwe, azahita atangira kureba. Umugabo ati ngaho se murongore turebe icyo gitangaza ko cyabaho. Umusore yaremeye abahindutse umukwe w'umukire, asezerera ubuzima bwa gitindi cyane ko nawe yari yabonye amabuye y'agaciro ku munsi w'ubukwe koko wa mukobwa ahise areba. Si ugutunga baratunganirwa, ubuzima bwa gitindi abusezera gutyo, singe wahera hahera umugani. Aha rero harimo isomo rikomeye ry'ubuzima, kutikunda k'umusore ngo yibarize wenyine ahubwo agahitamo kubariza abandi mu cyimbo cyo kwibariza. Nibyo byamubereye umugisha bituma n'ikibazo yari yajyanye gihita kibonerwa igisubizo. Isomo ririmo ni irihe rero? Nuko uko ushakira ibisubizo abandi ni nako nawe ibisubizo byabyigaragaza, nuko kamera y'ubuzima ikora. Nibyo bavuga ngo tuzamurwa no kuzamura abandi. Iyo ufashije abantu kubona ibisubizo, ni ibintu bita byikora ko n'ibisubizo bya bita byigaragaza. Akenshi mu buzima dukunze kwirebaho twenyine, ukumva ko ibyawe ari byo bigomba kubanza, ibisubizo by'abandi bikaza nyuma. Ariko kamera y'ubuzima ntabwo ari ukwikora. Niba ushaka gutunga tungisha abandi, niba ushaka kwishima shimisha abandi, niba ushaka gufashwa fasha abandi, niba ushaka guseka setsa abandi, niba ushaka amahoro banza uyahesha abandi, niba utuma hari abantu bamwenyura ku bwawe, nawe iteka ryose ujya uhora witeza ibitwenge. Ariko niba hari abasuka amarira kubera wowe, amarira nawe bagutegereje mu kazi, muri business runaka, no mu rugo, buri kimwe cyose ushaka kikubaho nk'igisubizo, banza ugihesha abakugaragiye. Ntuzanamenya uko byagenze, ni ibintu bita byikora ko n'ibisubizo byawe bita biziramo. Cyane ngo ndakubwira ngo roho y'ubucuruzi ni ukunezeza abantu, abantu bakubaka business yawe. Iyo utangiye ubucuruzi uri kwirebaho wenyine, birangira utsinzwe. Ariko iyo uyitangiye uri kureba ku bantu uko wanezeza abantu, niba banezerewe nawe ubunezerewe, ni ibintu bita byikora. Roho yo kubaho ni ukubeshaho abandi, abandi nabo bakakubeshaho. Ushobora gusanga ikintu gituma ibisubizo byawe bidahita biboneka ari uko wirebaho wenyine. Kandi buri kimwe cyose urebe mu ndorerwamo ya rusange, nawe gihita kigomorora imigisha yawe. Ntunamenye inzira byanyuzemo. Amahirwe ari mu kubanza kureba mu mboni za rusange kurusha uko wirebaho wenyine. Akayunguruzo k'umukire ni umubare w'abantu yakijije. Ukutungisha benshi ni kutunga kurushaho. Ni bya bindi ngunda kubabwira ngo tuzamurwa no kuzamura abandi, dufashwa no gufasha abandi, dushimishwa no gushimisha abandi, tubonera ibisubizo mu gufasha abandi kubona ibisubizo byabo.